Alo? Yego, akazi ndi kugatungangiye ukarangiza. Okay. Good morning. Hey, ko mbona ufite ibyishimo ra? Mfite ibyishimo nyine. Meze ute? Meze neza. Biteze. Ni sawa tu. Izo ni Kotex se? Ndabona muri Texas. Ujya uzimenya se? Aha. Ndabiyobe ibyawe. Tuzi ko iyo byakomeye uza ukansaza. Si uko mbona ufite ibyishimo bite? Ejo hari reka ngutere story. Shana amasitori nshaka ndi mu kazi. Umva nyine ngutere story. Umugore yakoresheje umukozi wo mu rugo. Ati nimba mubwire. Uwo mukozi yari umusazi. Ako si ikibanza wumva inkuru. Uwo mukozi yari umusazi. Ngaze nzigutere. Naho umugore atashye arangije umukozi aramwitambika amubwira ngo fora icyo natetse. Mbaza uti yari yatetse iki? Uzi ikintu yari yatetse? Yaragiye asanga yatogosheje uruhinja rw'uwo mugore. Ngaho mfata. Ubu izo story mba izo nshama ndi busy ndi gukora akazi sinshaka nta story na nkeya nshaka. Ngo nuseke. I'm so sorry. Sinshaka ngo nawe ukuntu wigira. Ubundi se ko nduzu wagira ngo wanukiwe. Okay, listen, ntabwo ndi muri mood yo kuvuga to. Kubera iki se? Ubuze ibibazo waneshe. Nicyo kibazo. Ariko se yari impamvu ufite ivuze hari ikintu kiba kinanyobeye. Nje nimereye neza, nje nishimye, niturije, nje nkubarira inkuru. Okay, Katness, wazi ko ibibazo ndi kunyuramo byose ari wowe uri kubitera? None se nsigaye ntera umwaka mbimenye. Of course. Ibibazo se uri kunyuramo, uri kunyura mu bihe bibazo. Ahubwo urenze no ku. Ubu ngubu wazanye umunyabibazo niwe bajyana. Ufite ibihe bibazo se ndi kuguteza? Ibyo ndi kunyuramo ntabwo bizi. Icyo nzi cyo ni uko ari wowe nyirabayazana. None se ni nyirabayazana kuko nje nkubwira inkuru z'umusazi watetse uruhinja. Nk'izo soro urumva arizo nkeneye kumva. Nese iyo nkuru ntabwo isekeje mu by'ukuri. Umaze iminsi uneza hirya no hino. Ibibazo se? Ndakwisabye please. Ahubwo njya igihe njya ndeba nawe nkabona ufite ikibazo. None se umuntu aramubwira ngo aguteje ibibazo utamubwira n'ibyo ari byo. Reka nkore akazi k'abandi ndangiza, sibyo? Nyine ufite ikihe kibazo? Ikibazo mbaza ariko ni ibiki? Ni ibibazo byose uneza mu buzima nyine. Ese nguteza ibihe bibazo ngiye kutari kumbwira ibyo ari byo. You already know. Urabizi. Nakoze iki se? Mama horo nkora akazi nkarangize birangi ibibazo byawe gukora akazi we. Kuba nje nivugira inkuru z'umusazi. Kuba nje nivugira inkuru z'umusazi watetse uruhinja. Ndi gushakisha nawe ukaza stories z'abasazi kweli. Uraryoshye umerewe neza uraryohewe umeze. Hago none se niba ndyoshye ni ikibazo kire wewe wagiye mbihe. Kati mu magambo make sinshaka kuvugana nawe, sibyo? Nta n'ijambo nshaka kuvugana nawe na rimwe. Kubera iki se? Sinshaka kugira ikintu muriraho nawe kano kanya. Ndashaka kuma amahoro niturize. Nese nakoze iki? Sawa. Fine. Nta magambo yanjye ukeneye, ntukeneye habe na kimwe ariko. Mama mahoro kora ibyawe. Kora ku giti cyawe ibintu byawe. Ubwo n'utu tuntu nzanye. Kotexes. Kotex zanjye reka nzimenye. Uzimbwa. Nama Kotex. Nari nkuzanirwa ngubwo ukureho. Ema muri aho ngaho mutera rwaserera abantu n'ibiki. Mbega ukuntu ngiye kubyibuha. Cyiza ni ukuzanira umuntu ibintu adashaka. Kora izo njaba zawe se nyine. Ntavuze ko ibyanjye utabikeneye. Ntavuze ko udakeneye kurya ibyanjye. Yagize ngo akabuze umugozi ntigasubirana nyirako. Iyi ni pizza. Murabona ari ibijumba? Aya ni ibijumba ntabwo ari. Ega muba mutuma umuntu avuga nabi. Twisangire rega wowe w'igikundiro nta hantu utazangiza. Kuraho izo njaba zawe jari. Ese ubu babajwe na turiya tuntu nje nkubwira kweli? Kuri utasangiye n'umugabo wawe? Ngana n'isoni. Niba nkuzaniye ibintu mwaza unyakiriza ko udankeneye. Udakeneye ibyanjye, udakeneye ko Kumva inkuru zanjye noneho ukeneye kurya ibyanjye utera. Uramfatiranye. Uramfatiranye. Ariko ubundi uri mu biki? Sekati ni kuvuga nabi ubisanga kimwe se ubwo hari ikibazo dusangiye kweli. Wikita ku bibaye muri kano kanya. Byareba iki? Sekati none ukitware nabi. Umva izi pizza ngiye kwicara hasi. Muri Bibiliya haranditse sangira n'umugabo wawe icyo ubonye. Wozi Bibiliya? Mubwire imirongo. Muri Bibiliya haranditse. Mubwire nk'imirongo 5 se basi byibuze uramaho. 50. Wambwiye umwe se waretse kumbwira 5 ukambwira. Ose kweri reba iki gitondo cya saa 4 z'amanywa urumva utamfatiranye n'inzara mfite kweri. Ese ko wavuze ko utankeneye, udakeneye n'ibyanjye, udakeneye n'amagambo yanjye, udakeneye n'inkuru zanjye. Umva nkubwire. Muri make utanyifuza. Okay, reka nkubwize ukuri. Katine yari prank. Yari prank yaragowe. Ubu rero ibintu byose ugiye kuzabihindura prank. Njunyuki nawe. Nje nibere muri mood nziza, nje nshaka kugutera stories zisekeje, habe no kwikirigita ngo useke byibura. None ubonye icyakura. Tangira kwivugisha ngo byari prank. Izi ni inyama ndi kubonaho hejuru se. Ubwo sizo ni ibirayi. Tomate neki. Ubwo ni ibirayi. Okay, reka dusangire abakundana barasangira. Ndagucize injara zawe. Abakundana barasangira Katness. Reka kwitwara. Byarangundana nawe. Really? Sangira icyo ufite n'umugabo. Uribuka ariko dusezerana. Nyiri njye mfite. Dusezerana. Kasezerana ni meza. Aha, abagore turikoreye. Twikoreye abagore kweri. Ubu kweri urabona ibi bintu byose uri bimara utamayeho. Ubaye iki se ahubwo? Kaota. Uzanarya n'amarozi ibintu wanga kugusangira ubona bya. Ngaho da. To. Agiye kuri toilette ndaje. Yashyano kazi ibona ko ari yonyine yavutse yonyine ibi wanjye ndagize gute. Azi no guhaha agatsinga so nanjye nje nabi n'amagambo mabi kwezi kwema. Umamere niruka. Cyanyica kimbonye. Bimukoze mu nda sha. Kudasanya n'umugabo we. Twasezeye imbere y'umugore akabagore b'iki gihe twikoreye nitanje kabisa. Araje. We nari mpfuye we. Reka nizere ko ndi kurota. Kuko nakwica umuntu we. Jari pizza zanjye ziriye. Naguhitana. Reka nizere ko pizza zanjye hari ahandi hantu hari uzohereje utaniriye pizza. Ijambo ni rimwe. Nari nshonje mbabarira. Byihangane pe. Nari nshonje. Jari nubwo washonje akaja ntabwo uburyo ushobora kurya isahani yuzuye pizza zingana kuri ukazirya ukazimara. None se uzirarinde uziguhaye. Nubwo uruhushya rwo kuzirya. Ndazirangije. Kati nari nshonje umbabarire cyane. I'm so sorry. Uzi amafaranga naziguze? Angahe? Hita uyashyira aha ngaha. Ntabwo njye binabyihanganira. Indira membwe. Inyenyenye. Ese ubundi ubwo nari wowe mugore wagushobora urya pizza zingana kuriya? Mbega inyama. Wow. Ndavuze ngo cyari mereza ibyanjye. Banza wumve se. Shira aha. Reka gusara. Ubundi se reka nkubwire. Wagiye twasezeranye imbere y'amategeko, twari kuzatandukanwa n'iki? Ni urupfu wowe. None ushaka ko mfitwa n'inzara? Twasezeranye ko uzajya urya isahane yuzuye ibiryo. Yego. None se nzitwa n'inzara uri umugore wanjye? Twarasezeranye ko tuzatandukana n'urupfu. Tugomba kuzatandukana n'urupfu. Niba icyo ubonye tugomba kugisangira. Ariko kuri ino nshuro wihangane na ko wari umaze kumbwira ko utankeneye, ukamara kumbwira ko utanshaka, ukamara kumbwira ko ibyo byose utabishaka. Ucunze ngiye muri tuwarete ubatuye isahane ya pizza yose urayiriye uyishyize mu gisimu cyawe ngo ni igifu. Nicyo njye nakubwiraga. Ndavuze ngo mpereza ibyanjye. Ubuze kuki utamaye ku neza ngo dusange. Pizza urayiriye? Nakubwiye ko ari prank ya mbere. Zikora iracyahari. Nakubwiye mpereza amafaranga naziguze. Kuko wanavuze ko ibyanjye utabishaka by the way. Jari ntunkoroge ntuneshe umutwe. Ndavuze ngo mpereza ibyanjye. Ubu se dushwaye. Jari kamera ibyanjye. Abaturanyi bumve ko abaturanyi bumve ko ndavuze ngo mpereza ibyanjye Jari. Kwa mugore we kashye. Humura dore ngibi yari prank. Goko. Mpereza hano. Eko zuzu. Abagabo turarongora koko. Zirahari hose humura. Ndambigusa. Mbega umugore shana arikorera. Uranaseka. Shana ari kukwigeza. Ubu se dushwanye. Umuturanyi akahita azareba Bosco ahise yinjira. Ngaho toraho kamwe ndagwaye noneho. Ayo we. Ujye ureka indame. Ubu se wari umitanye kubera pizza? Nta naguhitana ariko burya. Yari prank humura. Ego kwa mugore we. Uribuka ariko uri imbere uribuka ufite idarapo uti ngo tuzatandukanwa n'urupfu ngakabonye kose tuzagasangira, ariko we uko ari amashusho ari amashusho ngewe njya nyareba mukagira. Oya batubwire na muri comment sibyo? Yewe gawe. Ni uwuhe mugore wakwihanganira umugabo urya isahane yuzuye ibiryo urya pizza zingana gutya rubu? Uza sarunyishe ko ya pizza kwere. Ngaho rya nyine. Akareka ndahaza. Rurera. Teye ubwoba. Japo ngura pizza wiri. Ureba uko utarabyibuha uri agakobwa uri imbere y'amategeko ufite idarapo mu kiganza na Bibiliya. None uzana na Bibiliya ye. Uzana Bibiliya ushira hejuru. Ibaza umwana uzajya ubona se isahane yuzuye ibiryo. Ukiri agakobwa utarabyibuha. Share, like, subscribe, comment. Abagore twifitiye ngaha mujye mubarebera aha ngaha. Turabakunda. Cheers guys. Hano hari umugabo w'igisambo.